mbahaye ikaze mwese mukomeje gukurikira ibiganiro byacu. Uyu mwanya tugiye kurebera hamwe ibintu birindwi utari uzi kuri Albert Einstein. Albert Einstein, uyu ni umwe mu bahanga bakomeye isi yagize, ndetse wagiye ukora n'amaforomire menshi agikoreshwa muri fizike. Duhahera ku kintu cya karindwi, ariko mbere gatoya reka tube kuri Albert Einstein. Uyu ni umuhanga ukomoka mu gihugu cy'Ubudage, wavukiye ahitwa Yurme mu Budage ku itariki 14 z'ukwezi kwa gatatu umwaka w'igihumbi 879. Turagenda tureba ubuzima bwe muri rusange, ariko yanapfuye ku itariki 18 z'ukwezi kwa kane umwaka w'igihumbi 1955 muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mu bitaro bya Vincento Medical Center ni muri Leta ya New Jersey. Albert Einstein, ikitera ku kintu cya karindwi yashatse kabiri. Albert Einstein mu mwaka w'igihumbi 1906 yashakanye n'uwitwaga Mileva Mark. Uyu Mileva Mark babyaranye abana babiri, nubwo badatangazwa amazina ariko hari uwitwa Lieza bakeka yuko yagiye kurererwa kwa nyirakuru. Ariko Albert Einstein yashatse abagore babiri. Ikindi cya gatandatu, yatinze kuvuga. Albert Einstein mu kavuce yavukaga ni wa Mudage, ni umwe mu bana batinze kuvuga, dore yuko yavuze afite imyaka itatu. Mvuga ngo mbere y'imyaka itatu Albert Einstein yashoboraga kuvuga. Bavuga yuko bishobora kuba byaratewe n'imiterere ye, dore ko banavuga ko yari afite ubwonko mu buryo bugaragara koko bunini. Ku cya gatanu, niwe watanze formule yifashishijwe mu gukora bombe atomike. Mu ntambara mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itatu, Einstein yatangiye umushinga wo gukora intwaro kirimbuzi n'umuhongiri witwaga Leo Szilard. Uyu mushinga ukaba wari warateguwe na perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika witwaga Franklin D. Roosevelt. Uyu muperezida Roosevelt akaba ari we wari warateguye umushinga wa Manhattan, ari naho bakoreye bombe atomike cyangwa se biriya bisasu byatewe mu mujyi wa Nagasaki ndetse na Hiroshima mu Buyapani mu ntambara ya kabiri y'isi yose. Afatanyije rero n'umunyabwo w'umunyahongiya witwaga Leon Szilard, nibo barimo bakoze uyu mushinga. Tugere ku kintu cya kane. Albert Einstein nta modoka ye yagiraga, ndetse ntiyazi gutwara imodoka. Turakomeza ku mwanya wa gatatu, yahawe umugore we Mileva Mark igihembo. Uyu Mileva Mark baje gutandukanya mbere y'uko ashakana n'undi mu mwaka wa kabiri, ariko igihembo cya Prix Nobel cyangwa se cyitiriwe amahoro mu byo yari yarakoze yagihaye Mileva Mark. Ikindi kintu cya kabiri wateze hari kuri Albert Einstein, yanze kuba perezida wa Israel. Einstein yasabwe kujya kuba perezida wa Israel arabyanga. Yari afite igisekuruza cy'Ikiyahudi nyuma y'uko uwitwa Weizmann apfuye mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu na kabiri. Guverineri yifuje ko yabera perezida, gusa ibaruwa ituje inoze kwa ambasaderi yanyujije kwa ambasaderi yaragize ati, ku myaka yanjye 73 ndumva ntari mu byimbo by'imbaraga z'uburyo bw'ubungubu bwo kuza kubafasha, nanjye nabyifuzaga ariko ntibishobotse. Ubu rero Albert Einstein yanze kuba perezida, rwose yahamagaye kuba perezida wese arabyanga. Ikintu cya mbere utari uzi, Albert Einstein ntiyambaraga amasogisi. Ngibi bimwe mu bintu by'ingenzi Albert Einstein twamuvugaho. Komeza ukoze subscribe kuri uru rubuga kugira ngo amakuru atandukanye abashe kukugeraho. Uyu Albert Einstein ni umwe mu bahanga bakomeye kandi batangaje baba hano ku isi.